hari izindi ngamba zindi dukeneye yego turazikeneye izindi ngamba turazikeneye kugira ngo ibyo bintu tubigereho kugira ngo turinde abanyarwanda kugira ngo iminsi mikuru itaba umuyoboro w'ubwandu bwinshi kugira ngo iminsi mikuru aho kugira ngo itavamo ibyishimo ariko bivamo agahinda dukeneye kwishima twese dukeneye kubyina dukeneye kujya mu minsi mikuru tukabaho neza no gusura ababyeyi inshuti n'abavandimwe n'iki byose ariko igikomeye dukeneye kurinda ubuzima kugira ngo umwaka utaha abo bose tuzabe turi kumwe iyo minsi mikuru rero ikeneye ingamba nshya ingamba za mbere vuge n'ibyoroshye katuzihere kuri mutwara sibo na mudugudu aba ni abayobozi bashinzwe fasi abakorera bushake ariko abaturage barabatoye ndagira ngo icyo kizere abaturage babagiriye uwo mwanya bafite bawukoresha yaba mu mudugudu wawe hatuyemo umucuruzi ukomeye yaba hatuyemo haba hatuyemo minisitiri cyangwa meya cyangwa dogiteri cyangwa polisi mukuru w'umudugudu umudugudu ni fasi yawe iyobore mbere yo kuryama banza cyagiye cya kafiyu ubanze urebe niba umudugudu wawe umeze neza nibisibo yawe bimeze neza ku buryo nugiraho wumva mungu mu miryango bateshutse hakaba hari urusaku rudasanzwe hakaba hari ikintu kimeze nacyo nk'akabari hamagara mu nzego zibanze tugira uburyo duhanahana amakuru bitanahenze ariko nyine nagira ngo nkangurire ba mudugudu na ba mutwara sibo nuko aho batuye nibo bahayobora nibafate iyo nshingano abandi bose inshingano baba bakora zose ubushobozi baba bafite bwose ariko bo barabayobora.